Ikiganza cyanjye ngushima, mvuga ni warakoze kundindira ubuzima hari. Iri ni itorero Jovanisi riri hano mu mujyi wa Kigali, Kimironko, aho bita mu Izindiro, kakomeza hepfo gatoya munsi y'urusengero rwa ADEPR, aho niho turi. Uyu munsi turi mu gihe cyiza cyo gusenga, turi mu itara ryo kubana n'Imana. Dusabye Umwuka Wera nk'umuriri, dusabye Umwuka Wera muyobozi, dusabye Umwuka Wera w'ijambo kugira ngo ururukire muri iri teraniro imbaraga. Haleluya! Yesu nashimwe. Shimye Imana ko ngeze magingo ya nyunguka ko bazima. Ndashima Imana ko ndi umusore ushima Imana. Nubwo muri urugendo birushya, ariko ndi umusore ushima Imana. Haleluya! Ikindi shima Imana gikomeye cyane, narabakunze, ndangije kubakunda birandenga, biba ngombwa ko mba umwe muri mwebwe kugira ngo dukomeze twubake ubwami bw'Imana. Haleluya! Ikindi cyanangaje cyatumye nkunda cyane kurushaho, burya umwana agira akantu akundira umubyeyi. Haleluya! Abayobozi b'itorero babigishije kugira urukundo. Burya urukundo ni imbuto ya mbere. Haleluya! Umuntu ufite imbuto y'urukundo, burya ibintu byose ukora, niyo waririmba ariko ufite imbuto y'urukundo, icyo cyonyine Imana irakibuka. Haleluya! Kubw'urukundo rwinshi cyane nababonanye byatumye mbakunda cyane. Haleluya! Mwamwe mw'abana mu rugo mwemeye kunyakira kugira ngo nanjye mbe umwana mu rugo. Ubuyobozi bw'itorero nk'ababyeyi batukuriye. Haleluya! Burya hari ukuntu umubyeyi ashobora kukwishimira cyangwa se umwana akakwishimira, ariko umubyeyi ntakwishimire. Haleluya! Shimiye n'ubuyobozi bw'itorero bwanyishimiye, bukemera ko nza kubana namwe tukaba umwe kugira ngo dukomeze twubake ubwami bw'Imana. Murakoze cyane. Imana ishimwe cyane. Ikindi shima Imana, ikindi shima Imana gikomeye ni uko hakiri urubyiruko rukorera Imana hano muri iki gihugu cy'u Rwanda, kuko urebye iyi si ukuntu igenda ntabwo wavuga ko hari urubyiruko rukorera Imana, ariko kubera ubuntu bw'Imana hari ubwoko bwinshi Imana yibikiye bukorera Imana. Murakoze. Murakoze cyane. Yesu nashimwe. Amina. Nanjye ndashima Imana ubwo mwavuze ngo turirimba, ariko niyo kaba akarefure kamwe gusa ndumva naririmba kubw'ibyo Imana yankoreye. Ako kamwe ndakaguhaye. Nta kibazo, murakoze cyane. Nzamuye ikiganza cyanjye ngushima, mvuga ni warakoze kundindira ubuzima. Hari benshi batariho, ariko njyewe ndiho, nta kiguzi natanze, n'urukundo rwawe. Nzamuye ikiganza cyanjye ngushima, mvuga ni warakoze kundindira ubuzima. Hari benshi batariho, ariko njyewe ndiho, nta kiguzi natanze, n'urukundo rwawe. Yesu nashimwe. Iyo ni indirimbo ndi kwandika, Imana izamfashe nzayisohoze amahoro. Nayanditse guhera kwa kabiri mu rukerera, ubwo nari maze gukora impanuka ya Sonatube Kicukiro, ubwo nari ntwaye moto mbona ngenda gake pe, ariko sinzi ukuntu byagenze nisanga nanjye ndi mu muhanda. Imana yarandinze, imodoka zaza zirukanka cyane, narakomeretse ariko ndi gukira no mu mavi nagiye guca mu cyuma numva nta kibazo. Imana hari ahantu henshi turindira. Maze iminsi ndyamye, ndavuga ati sinzareka gushima Imana kuko hari byinshi yankoreye. Urwo rukeya nanjye ntabwo mba ndi ku isi b'abazima, kuko biriya binyabiziga ni ibintu mutajya inama, biradutenguha cyane. Umunsi ikinyabiziga kizaba cyavuye kuri polisi, ndi kuyikurikirana, nzaza nzashima Imana byimbitse. Ubu ngubu ntabwo nabona ukuntu nabivuga ko. Imana ihabwa icyubahiro, murakoze. Ya, rwose Imana yakurinze, yarakoze rwose. Imana ihabwa umugisha, ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya! Kandirimba agakorasi gatoya mbone gushima. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa Mana kuko n'amahoro umutima wanjye himbaza iyo Mana, nezerewe kuko n'amahoro. Ingawa maneno yangu siyo mengi, sifa kwako niko salama. Moyo wangu msifu Mungu huyo, shangilieni mko salama. Asante. Bwana asifiwe. Nanjye nshimishijwe no guhagarara hano hantu nshima Imana. Imana nishimwe. Cya mbere nshimira Imana ko kuva umwaka utangira wa 2020 ukarangira, ntabwo nabonye ukuntu ushima Imana. Twari mu bibazo bigoye, ntabwo twabonye ukuntu dushima Imana, ariko nshimiye Imana kuba uyu munsi ari wo Imana yabonye wo guhugura umuhigo wanjye. Imana nishimwe. Nshimiye Imana ko yandize muri 2023, muri 2023 ikandindana n'ababyeyi banjye bose, famille yanjye yose ikandinda. Hari byinshi twaciyemo bigoye, ariko bimwe bibi ni byiza. Imana yaraturinze, Imana nishimwe. Hari ibyatumye tudashima, ariko kuri uyu munsi kuba twabonye umwanya wo gushima, Imana nishimwe. Ikindi cya kabiri nshimiye Imana ko kaka wanje yakize. Twazanye na kaka turaza, byari bigoye aho umuntu abunga kuri bonane, abandi bari mu munezero, mwebwe mukaba mu bibabaro. Turaza tubungira ino, kaka wanje aragwara cyane. Kaka wanje agware, tumara iminsi tudasenga. Arambwira ngo agenda gusenga, ndanga, nabwo ati ntabwo nagusiga. Arambwira ati genda. Ndaza mva imuhira nta adresse mfite, nta rusengero mfite ngendaho. Ampeza gusa tike, ndagenda mbwira umumotari ati unjyane aho wumva wenyine ukunda, uhanjyane, uhanshyitse ndahasengera. Motari aranzana, arambwira ngo ugende ku rusengero kuri Jehova Nisi ari gusenga. Ndambwira ati ese uzi usenga? Arambwira ngo yango, ariko ndahakunda. Ndaza, anshyitse mu nzira, aranyereka abadamu bamwe ntabwo nza mbabona. Arambwira ngo bano nubwo atariho basengera, niba ariho basengera ubabaze nihe kuri Jehova Nisi, barakwereka. Turazana n'undi mudamu, ndaza hano ndasenga. Shike hano kubera yuko naza numva bavuga Ikinyarwanda, none ngiye nkavuga ngo nimvuga Ikinyarwanda barumva, reka mvuge Igiswahili basi, abumva barumva. Ariko Imana yakoze ibyo byose, ikarinda kaka yaragwaye bimwe bibi, Imana ikamurinda, ikadukiza n'ibyo byose. Imana nishimwe. Tuyihe amashyi rwose, tuyikomere amashyi cyane. Asante. Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya, haleluya! Muraho, muraho? Yego. Imana ibahe umugisha mwese. Rero ndashima Imana, ariko ndimo mvuga ndagira ngo abantu ngiye kuvuga bihute, kuko nta mwanya munini dufite, tugiye gukoresha akanya gato. Ndagira ngo Emerita, umubyeyi Imana yampaye, ahaguruke. Mama Chance, ubwo nawe guma aha. Barumuna banjye na basaza banjye twabatirijwe rimwe, nakirwa babatizwa, aho bari bose bahaguruke. Niwo mwanya mbonye wo gushima Imana, nibihute nabo. Mama Chance. Abantu bakiriwe rimwe nawe. Abantu bakiriwe n'ababatijwe uyu munsi, nimutambuke dushime Imana. Haleluya, haleluya! Ayi, Imana ishimwe. Rero ngiye gushima Imana muri aya magambo. Nabwiye umutware ngo wihangane uyu munsi ntushime, kuko kuri Bonani wari uhari, no kuri Noheli wari uhari. Uyu munsi ngiye gushima Imana ndi kumwe n'abarumuna banjye na basaza banjye n'ababyeyi Ako gahinja ba mukigize imbere. papa, bakuru banjye. Hagararamo imbere neza. N'uruhinja urwunguko Imana yaduhaye. Haleluya! Rero ndashima Imana muri aya magambo. Turimo dusenga twitegura kwakirwa no kubatizwa, twagize ibihe byiza. Imana ivugana natwe, kandi ibyo yavuganye natwe byarasohoye. Twari kumwe na mwarimu n'uwagiye adukurikirana kutwigisha, abaye ahari nawe yakwihuta akaza. Turashima Imana rero kubw'ibyo Imana yavuze kandi yasohoje bimwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Urakoze cyane. Haleluya! Rero duhagaze muri uyu mwanya, ndabatunguye. Harimo abo ntunguye, hari n'abo ntatunguye, kuko hari ababaye hafi yanjye Imana ibatumaho ku munsi wa gatatu, baza banzaniye ubutumwa Imana yari ibahaye. Ariko mu kuri baje nanjye ngeze hahandi mvuga ngo Uwite ni wowe wenyine ntegereje, kuko nta wundi mpanzeho amaso. Uwo nari niringiye ngo aramfasha ampamagaye ambwira ko bitagikunze, ni wowe ntegereje, reka ndebe ukuntu ugiye kunkoza isoni. Saa sita zuzuye n'iminota 7 ngiye kubona mbona bamwe mu bo twabatirijwe rimwe barahingutse, barambwira bati Mama Teta, Imana idutumye kukuza kukubwira, kandi hari ibyo itubwiye dukora. Ndavuga nti muri igisubizo, nanjye icyari ikibazo cyanjye gihita gisubizwa. Haleluya! Amen, amen. Rero babyeyi, itorero ry'Imana, iki kintu nkivuze kugira ngo mumenye ko Imana yavuganye natwe. Mwari Ndakumva cyane. ya yindi yavuganye natwe wa munsi, nibyo yavuze. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya! Haleluya. Rero yakoze imirimo. Basaza banjye na barumuna banjye na mama, Imana yari yarambwiye ngo izampa umuryango. Mu gihe navuye mu Bugesera umuryango unyanze, bampanye mbese mpunze, ariko Data wa twese uyu ni umuryango yampaye. Imana ihabwe Haleluya, icyubahiro. haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Rero n'abatindiye bamwe basubira kwicara, ariko ndavuga kuri Emerita, nshima Imana cyane. Vunagura rwose nibyo. Murihangana kuko iminsi nari maze ni myinshi, narundanije amashimwe. Rero Imana yakoze igitangaza. Mu gihe najyaga nza gusenga, Imana ikambwira, Imana ikampa amandiko, Imana ikavugana nanjye kwizandinda, kwizamba hafi. Imana yarahabaye, nanjye narayibonye. Ngeze ku iseta ndi kumwe na Emerita, nabonye Imana ubwo abantu bari bamaze kumpamagara, barambwira ngo sinemere kubagwa, ngo Satani ngo ashaka kunyicira ku iseta, ngo sinemere kubagwa. Rero nshuti z'Imana, nagize ikibazo. Emerita aragenda ajya gusenga, araza arambwira ati ni ukuri ntabwo Imana yakureka, kandi ntabwo twareka ngo we kubagwa, kuko ariyo nzira yo kubona umwana, urabagwa uko biraba kose. Imana yarahabaye. Emerita yahamagaye abamufasha gusenga, njyewe nsigaye mbwira Imana ngo Mana wibuke icyo wavuze gusa. Ariko Data wa twese naramubonye. Umuntu wambanjirije bamubaga yarapfuye agwa ku iseta, ngenda ari njye wa kabiri ugiye gukurikira. Nabonye Imana, nabonye Imana, kuko yarambwiye ngo ndanyuranye amaboko, hahita ihamagara uwari kugenda bwa gatatu, baba ari we bahamagara bwa kabiri, aba ari we ugenda. Agezeyo, kubera igihunga bari bafite, bamumazeho amasaha 3 yose bamubaga, bamudoda bigacika. Numva mbese yagiye muri koma. Njyewe igihe bamvaniye mu nzu aho bari badushyize, we yari akirimo kuko yari ari muri koma we. Ubwo mu yandi magambo ninjye wagombaga kuba ndimo, ariko Data wa twese anyuranye amaboko. Yarahabaye rwose. Yesu naramubonye, nabonye Imana. Barambaga birarangira, uwa karindwi babaze nawe arapfa. Imana ihabwa icyubahiro kuko yari izi neza ko igihe cyo kuvuga kigihari, yarandinze. Yesu naramubonye, Imana ihabwa icyubahiro. Yego. Rero ibyo Yesu yakoze ndabishimiye, kandi ndacyashima kuko umuhigo nahize. Ntabwo nari nabasha kuwubona neza, ariko nzagaruka mpigura umuhigo kuko nawuhize. Yesu yarakoze, mumumpera icyubahiro n'amashyi menshi. Ariko nanjye ndeka nshime, nta nkoko kazibika, ahubwo habika isake. Haleluya! Nshimye Imana yo kabyara. Ubwo mpagaze imbere y'itorero, hari abo bidahira guhagarara imbere y'itorero bakagira ubwoba, ariko Uwiteka yatumaze ubwoba arata. Haleluya! Ndashima Imana koko ntapfakaye aha. Icyo ni kimwe. Uwiteka, nguhaye icyubahiro. Ikindi cya kabiri, nshimye Imana ko yampaye umuryango unkunda. Haleluya! Amen. Ikindi cya gatatu, nshimye Imana ko yaduhaye ababyeyi batuba hafi. Haleluya! Amen. Hey, Si ibyo se? iragahora ku ngoma. Ni ibyo ngibyo. Imana ishimwe. Nshimye Imana na Beresheba korari ndirimbamo nayo ko yambaye hafi, koko ubu koko Imana yarabivuze, iravuga ati: "Nditamuruye nkurinze gupfakara." Korari twari turi kumwe irabizi, ariko Imana yatubaye hafi, yaritamuruye. Haleluya! Reka Murakoze. Reka Imana tuyihe ishimwe. amashyi rwose.